kapsa tuba duhari gatanu ku kandi ndetse umunsi ku wundi nta gutuza twebwe duhora mu makuru meza abagezweho gatanu kuri gatanu. Ubundi cyambere n'amakuru nimba uba utakurikirana amakuru ngo umenye ibyiza bigezweho uzasigara nyine kandi nako ugenda utakara mu iterambere ntumenye aho ibyiza bigeze. Rero uyu munsi wa none tugiye kumenya amateka aba agiye atandukanye ku buzima bwa buri munsi n'amateka arebana mu bintu birebana n'amateka yarebana n'indirimbo muri ikara hanyuze mujya mubibona bariya bahanzi bagiye batandukanye bagiye badukorera indirimbo nziza cyane kabisa zishimishije ndetse zikatunyura n'abahanzi beza uko gahunda ziba zihagaze. namwe mukunda kara hanyuze turaza kwacishirizaho gato gusa zimwe mu ndirimbo mwagiye mwumva mwagiye mukunda muraza kumva uko gahunda zimeze. Ariko hano imbere twicaye n'umusaza nimba ndavuga ushesha kangwe sinzi kunda bivuga ariko muraza kumbabarira. Papa amakuru ni meza. Yego njyewe nitwa God Official. Nitwa Murinda François niyo mazina yanjye. Murinda Habi François muramwumva ko yitwa Murinda Habi François. Rero akaba agiye kuganira ari kumwe na God Official bikaza kuba biza kuba twicaye kuri YouTube channel bita BRC TV. Ngaye ngo rero muze kuza gukurikirana kino kiganiro neza mu gikurikira gatanu kuri gatanu kandi kugira ngo byibuze muze kumenya amwe mu bateka y'abahanzi babagiye batandukanye. Musasa papa ndakubona papa umeze neza cyane ushima Imana cyane rwose. Kuri ubu ngubu ku myaka yawe ufite wagiye ubona bari abahanzi babagiye batandukanye yego bagiye bakora amateka adasanzwe buriya buvanganzo no guhanga izira ndirimbo abuzi muri bake bagiye bagufasha nk'abahe? Abahanzi bagerageje kugenda bamfasha ndagerageza kuvuga ku bahanzi barimo Sebanani Andre nkavuga uwitwa Masabo nkavuga n'umuhanzi bita Byumvuhore. Abo bahanzi rero bagiye bamfasha ndetse ibihangano byabo byari bigiye birimo inyigisho. Abo bahanzi nibo nagiye nemera kuko inyigisho zabo zagendaga zimfasha. Nk'indirimbo imwe ukunda muri muzaba bahanzi ni nk'igihe waba wibuka? Indirimbo zabo zose ndazikunda ariko kuba nayikubwira iyo nkunda cyane byaba bintunguye. Cyakora ubutatwongeye gukorana ikiganiro naza nabiteguye hanyuma nkababwira nk'ebyiri cyangwa eshatu. Yego amateka uziho kuri abo bahanzi nameze gute? Amateka mbaziho bagiye bakorera igihugu mu buryo bwo guhanga noneho bakigisha abanyarwanda cyane ko buriya ibihangano by'abahanzi ikiza tubibonamo ni ukugenda byigisha abantu kandi bikagira aho bibavana naho bibageza. Bikagira aho bibavana naho bihageza. Mu by'ukuri ugereranyije hari abavuka inahangaha uvuka hagana he? Yembuka mu karere ka Huye. Mu karere ka Huye. Hari uwo muri Huye wabuzimo? Wo muri Huye ndumva ntawe nzi. Uwo nari mpazi yarapfuye. Ntabwo muri iki gihe ntabwo akiriho. Ntabwo akiriho uwo ngo gusa Imana ikomeze imwakire mu bayo nta kundi byagenda. Hanyuma se byibuze wowe mu bintu bigendanye na gitari waba warakoze kuri gitari ucuranga? Ntabwo nigeze nkora kuri gitari. Kubera iki ko mbona abantu abasaza bakira bose baba bakunda gucuranga cyane? Ikintu nigeze nkoraho bijyanye no gucuranga ni inanga ya gihanga. Inanga warayicuranzeho cyane? Iyo nagerageje kuyicurangaho ariko nabwo bitari igihe kinini ariko nayo narayikundaga cyane. Ari umusaza wari utuye mu karere ka Nyanza aho bitaga
ikibiri mu murenge wa Kibirizi. Uwo musaza yari yaranyigishije gucuranga bamwitaga Mata y'Ingoboka. Ubuse yabakiriho di Mata y'Ingoboka. Naboneka ariko dusuza umuryango we ukomeze ugubwe neza cyane aho uri hose. Hano rero twicaye ni kuri BRC TV murimo murakurikirana umusaza umeze neza cyane kabisa ukuze murabona ko arimo aratuganiriza amateka agendanye n'abastari bakanyijeho bo hambere bagiye baririmba indirimbo zo muri Karahanyuze kandi ibintu bikagenda neza cyane nabugingo n'ubu Karahanyuze yubatse izina mu buryo bukomeye kandi bufatika byagiye bigira icyo bihindura mu buzima bw'abantu bwa buri munsi bagiye bafasha leta kubaka nyine igihugu cyacu kandi bikagenda neza hanyuma se muri abo bahanzi byibuze mu baba bakiriho Amakanya Abdul ngira ngo wenda we yabagihari Makanya Abdul aracyariho mbese kugiye kwigenderuka bose zengenyine ngababana tubyaranye nzabafatwa nande rubanda nibakakoshe Imana nayikaruta imanzi nganguko rero nganguko nguko ibintu bimeze urabona ko nyine indirimbo za kera musaza rwose ziba zimeze nako ziranakunzwe na bugingo n'ubu ngubu kuko buriya nanjye yo ndi kugenda rwose nkunda kugaterekamo nkagenda nkumva nyine mu modoka nimereye neza cyane nkavuga ati Karahanyuze ndaza kugira ibintu bimeze neza cyane sawa ari fresh cyane hanyuma wowe ntago iyo wumvaga bagenzi bawe bari kuhanga indirimbo muri ubwo buryo basohora ibyo byiza bihangano bafite wumvaga utabikora numvaga nabikora ariko ubushobozi nkabona ni bukeya bukaba bukeya uko mu buto bwanjye nakundaga kuririmba nkakunda ibintu bijyanye mbega n'indirimbo za Kinyarwanda narabikundaga ariko ubushobozi bumbana bukeya bukakubana bukeya ese nk'ubu uramutse ugize nk'amahirwe ukabona nk'umuntu wagutera inkunga mu kuririmba waririmba indirimbo zigezweho ubu ngubu cyangwa watuzanira Karahanyuze nazana Karahanyuze nuko di nazana Karahanyuze nganguko rero ndagira ngo mbabwire mwebwe muduteze amaso mwebwe muduhanze yombi mwebwe mwamudukurikiranye umunsi ku wundi murana ko mba nabazaniye abantu beza binararibonye kabisa binararibonye bameze neza byibuze mujye mugerageza nimba ukeneye kumuzamura ukaba wavuga ati nkeneye ko Karahanyuze igaruka muri social media mu gihugu cyacu ibintu bikomeza bikagenda neza cyane watwandikira ufite nimero ya telefone ndayifite watubwira nimero 0788 17 94 536 wanamwoherezaho n'aka SMS nyine nko kumushimira nk'umuntu w'umusaza byibuze nimba ukeneye no kumutera inkunga kugira ngo azamuke izo ndirimbo zibashe kuba zagaruka twongere tubone amateka meza nyaboneka wabikora byose birashoboka rero tugana ku musozo w'ikiganiro niki wabwira abaduteze amatwi bari kukumva muri rusange icyo nabwira abaduteze amatwi yewe numva ikiza na ari uko nk'ibihangano byacu twagerageza abantu bagerageza kubikurikira kenshi ndetse aho bitagenda neza bakaba badukosora ariko jye numva nta naho byagenda nabi tubonye ubushobozi rwose ibihangano byacu twabikora kandi bikagenda neza ngayo nguko rero aravuga ati twebwe turamutse tubonye ubushobozi ibihangano byacu twabikora kandi bikagenda neza uko niko kuri kandi ni nako ibintu bimeze nyaboneka ntago tuba twabuze uburyo dukora ibyacu ahubwo tuba dukeneye imbaraga zanyu mwebwe mwamuduteze amatwi muri rusange yari God Official asimbukira kuri YouTube channel God Official hanyuma ugire icyo ukora nka subscribe usimbukire kuri BRS TV ugire icyo ukora usimbukire kuri Turahari TV ugire icyo ukora usimbukire kuri Inzira Bwar TV ugire icyo ukora usimbukire kuri Ihanek Rangwa mazema byose biraza kuba byagenda neza uze kugira icyo ukora aho ngaho ubwo nama subscribe nyaboneka rero reka ikiganiro cyacu ni akagaruka tuzongere ubutaha sibyo nitugutumira uzongera ugaruke cyane rwose uzatuzanira no mudiri ni inanga kuyibona iki gihe ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ahubwo ari nk'ibishoboka mbonye nk'umuterankunga wayimpa byarushaho kugenda neza ngayo nguko rero ati yaramutse abonye umuterankunga ibintu byarushaho kugenda neza rero mu nkundire nyaboneka tuzasubire ubutaha ikiganiro ni akagaruka yari God Official bye bye